Banyarwandakazi ngiye kubabwira ku bintu bya ya mpano. Icyo nshaka kubivugaho nta kindi, sinjya kugenda muri rwinshi cyangwa ngo mpabagize abantu. Ndashaka kubabwira niki ya mpano agomba gukora right now kugira ngo ntazime, akomeze ajye mu kazi. Ya mpano, fata agatebe wicare wumve dumba. Kumubwira niki ukora uri muri situation nk'iyi, video yawe yagiye hanze, n'icyo uba ugomba gukora. Banyarwandakazi n'uwundi munyarwanda uzabikora, iyi video ibishobora kukuzimya cyangwa kugutwikira. Ikuzimya gute kandi gutwikira gute? Mutega amatwi mbabwire. Doma niwe nkora. Ngiye kubanza kubagirira muri example z'abantu bigeze gusohora nka video. Ndabaza kugenda kuri Tiwa Savage. Ngira ngo muribuka ko Tiwa Savage video yigeze gusohoka arimo arasambana. Ndabona babwira Tiwa Savage one of like the best female artist muri Africa. Video yigeze gusambana, yigeze gusohoka asambana. Ariko Tiwa Savage before that yarasohoye indirimbo na Brandy. Niba Brandy mumuzi, Brandy I wanna be down with you. Ariko abantu bakuze nka nyine twe gutwa tuzi nka Brandy nk'ibi byaragiye bigenze biba birwaye, nta nubwo bibigenze muri aho mwasamye. So Brandy ni old sister wa Ray J niwe muntu wabanje gukora prono na Kim Kardashian, irasohoka. And then Kim Kardashian yagiye kuri sex tape ya Ray J, niho yagene. Anyway, Brandy we yigeze ko ni umustar wa Danje byatari no muririmbi, no vocalist wa Danje. Ariko mbahaye akaboro ka Brandy. Ariko Brandy ni umunyamerika akora indirimbo na Tiwa Savage, indirimbo byagaragara ko yanze gusha. Mu kiganiro Tiwa Savage yakoranye n'abanyamakuru, cyangwa umunyamakuru mukomeye muri Nigeria, yabwiye umunyamakuru ati hari umuntu uguma umbwira ko azasohora video yanjye, ndabateguje bantu, iyo video nisohoka mumenye ko namwimye amafaranga. Noneho niwe wayitwiki. Ariko murumva ko gatwiko ndiwe yabanje guteguza abantu ati hari umuntu uguma umparasinga arambwira ko azasohora video yanjye, nari ndi kumwe n'umukunzi, ariko ndabateguje bafana, ni video yanjye nisohoka mumenye ko njyewe naribi nabimya amafaranga. Ni hashize iminsi ibiri Tiwa Savage video isohoka barimo baramukubita uw'inyuma. Wallahi akaboro kameze gafite nk'imboro nk'iya ya mpano kamuturutse inyuma kahita kamukubita ikintu cyitwa imboro. Ndavuga ati ye baba data we. Rero Banyarwandakazi, Tiwa Savage ako kanya indirimbo yararangije gukora na Brandy yari ibuze views, yahise itumbagira hejuru. Ihitiba hit. Uretse ko ntabwo abaye hit ngo itinde, ariko yayihaye push ihagije ku buryo abafana ba Brandy n'aba Tiwa Savage iyo ndirimbo barayimenye. Ndakomeje. Tugarutse mu Rwanda, hakabaho umuhungu witwa Jihad na boro ye ikaba yarasohotse. And ikina abantu benshi n'abafana bubu ngubu abantu bakunda Jihad ushobora kuba utaramukundaga before. Hari abantu benshi batakundaga Jihad batarashira igitsina cye hanze, ariko umunsi bashize igitsina cya Jihad abantu bategereje reaction ya Jihad ukuntu aza ku reacting. And then Jihad reactinga nk'umuntu udatinya intambara. Araza aravuga ati njye nari ati twebwe ndadukorera kuri ntuza, dukorera kuri internet, hari umukiriya wanjye yamvuyemo. Abantu bose benshi bahise bakunda Jihad kubera icyo kintu. Nanjye Jihad imbere sinamukundaga, ariko nangije kubona umuntu ukuntu yagiye kwambara igisebo ariko yihagararaho. Jihad no kugeza yisange, Jihad no umuntu nubaha kandi nkunda cyane, kubera ko ngako konyine Jihad yadaza gukora ko kaboro. Njye Jihad nawe nari kuba nshobora no kumuvuga giye mu izina, nari nararanze no kuvuga mu ijana. Ariko after that day naravuze ati nibo bantu ngiye nkunda. So ya mano urimo ndimo numvuge n'uhamagara ba Casta Demo, ndimo numvuge n'uhamagara cye uhamagara urakayereka nkubwire ya mpano. Nakugire n'inamura ya mpano, zinduka mu gitondo uzukore interview uvuga ati jewe nari kumwe n'umugore wanjye, nari narasharinze kandi niko kuri ibintu nurimo ndavuga niko byagenze. Ya mpano yari afite abantu benshi babaga muri account muri email ye irimo akoreshamo password.
ukuvuga ko abantu benshi bashoboraga ku accessinga adashobora kumenya niba hari nk'abantu bane bafite email yawe kandi ilinkinga kuri phone yawe, biba byoroshye ko iyo ufatiyemo phone ntiwamenya n'uwayikuyemo. Ariko we washizemo video uri kumwe n'umugore ntiwari wanasambanye, uwo yari umukobwa mukundana nawe muri kumwe. Ewan byo ntabwo nza kubisubizaho, ufite urwo ya mpano ufite imboro we. Ewana Kevin Kade yari yarayibonye cyarambwe ati ya mpano afite uruntu n'igikobwa ni cyiza. Wa mugane numvise umuntu arimo aravuga ati kereka abana bato bayibonye nibo bisebetse, ariko ku bantu bakuru n'ibigore ya mpano ugiye kurya ikintu cyitwa umupori wallahi. Ko abantu bose ubungubu akwe bigore byose byawumenye, byose byawumenye ugiye kuza ugahita wihagarara no kuvayo ukahita wihagarara ukavuga ati twego twagiye ngiye nakoziriye kosa nabidanje. Banyarwanda kazi mukomeze munshigikira ahubwo indirimbo zanjye ziri hanze ya mpano abantu baraza. Kora ikosa umara icyumweru ya mpano batarakubona ku mbuga uvuga. Kora ya mpano niba ushaka kuzima, kora ikosa umara icyumweru abanyarwanda batarakubona ku mbuga ugira icyo uvuga, uzabuzimye. Nukuvuga ko buri muntu wese ategereje kuseba. Ubwo rero iyo umaze icyumweru nta kintu uravuga nicyo gisebo. Nuvuga ko ntabwo uri proud y'ibintu byasohotse wabikoze utari na ready. Ubundi umuntu yanga umuntu wese ukora ikintu atari ready kugihagararaho akavuga ati ngiye ibi bintu mbihagazeho. Wafashe video wumva ko iyo video ibyo ari byo byose wari uri ready, nukuvuga ko ugomba kuza ukayihagararaho no muri public ukavuga ati reka ibi ngibi ni ibyanje, iyo mboro ni yanjye, uwo mugore ni uwanjye, mfite indirimbo zasohotse hanze njyewe na umusamaraya yasohotse, indirimbo nyinshi zirahari zasohotse. Banyarwanda mugene munshigikire nzarya iki ko wa mugani naberetse n'umugore wanjye ko n'ibintu mwabibonye.